kuri iyi si ya Rurema tugiye muri UN katubanze turebe muri UN warubizi ko UN itegetse Uburusiya kuva mu gihugu cya Ukraine ku neza bitaraba bibi nibwo bwa mbere kuva intambara ya Ukraine yatangira nibwo bwa mbere UN ivuyeyo ikabwira Uburusiya kuva mu gihugu cya Ukraine ku neza bitaraba bibi ayo ni amagambo akoreshejwe Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Very Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane niba uri mushyashya aribwo bwa mbere waba ugeze kuri Paparazzi ngaho ugerageza usharinga ayo makuru ku nshuti zawe nawe wibuke ukande subscribe noneho tujye twibanira muri aya makuru murabizi ko mwebwe muri abataramu kandi ndabemera cyane niyo mpamvu ntajya ngerageza kujya kure yanyu murambazanira makuru benshi b'inshuti zanjye bakunda kumbaza bati ariko uryama ryari umunsi wose buri ku makuru ye ni ka kazi tugomba gukora tukabagezaho amakuru turyama gakeya cyane amasaha abiri niyo ndyama rwose ubundi nkabyuka nkakomeza akazi uwabimbazaga ngira ngo ndamusubije aho ngaho no comment ku kindi kibazo reka twihute twinjire mu makuru no gutinda kugira ngo tubashe turebe ibiri kuvugwa kuri iyi si ya Rurema tugiye muri UN katubanze turebe muri UN warubizi ko UN itegetse Uburusiya kuva mu gihugu cya Ukraine ku neza bitaraba bibi nibwo bwa mbere kuva intambara ya Ukraine yatangira nibwo bwa mbere UN ivuyeyo ikabwira Uburusiya kuva mu gihugu cya Ukraine ku neza bitaraba bibi ayo ni amagambo akoreshejwe n'umuyobozi wa UN ni ukuvuga ngo kugeza ubu ngubu ayo ako kantu kateye ikibazo abarusiya ndetse kwibaza bati kubera iki badutegetse kuva mu gihugu cya Ukraine kandi bishobora no kudashoboka kuba dushobora kuvamo gusa bubaye bwa mbere kuba uburusiya bubwiwe gusohoka mu gihugu cya Ukraine vuba na bwangu nta bintu by'amananiza yandi ashizeho nibwo UN yavuze yagize iti igihugu cya Ukraine ni igihugu gifite uburenganzira bwacyo ndetse gifite uburenganzira ku butaka bwacyo bwose nta nitaka na rimwe rivuyeho cyangwa akandi kantu ariko kose kavuye ku gihugu cyabo UN yavuze iti reka tubanze turebe mbere ya byose mbere y'uko dufata umwanzuro wo kubasha kugira ngo twirukane cyangwa dusabe Putin kuva mu gihugu cya Ukraine tubanze turebe muri bano ba members bose bicaye bakaba hafi 160 tubanze tubabaze ukuntu babibona niba twebwe tuvuze yuko dushaka yuko Uburusiya busohoka mu gihugu cya Ukraine turashaka turebe abashyigikiye yuko Ukraine turashaka kureba nibihe bihugu bishyigikiye yuko Uburusiya buva mu gihugu cya Ukraine abatabishaka abashyigikiye yuko bagumayo barwana ni bande nibo tugiye kubanza kureba kurikira neza wowe turi kumwe ubanze ubyumve ni ukuvuga ngo muri abo ngabo bose abari bari muri iyi nama aba members ba UN ni ukuvuga ngo umubare hafi wakabaga hejuru y'160 ariko muri bose uko bagiye batora babazaga bati ninde ni muri bangahe mwebwe mushaka yuko igihugu cy'Uburusiya kiva muri Ukraine bababaza nkuko noneho bakagenda bamanika amaboko buri umwe wese ku ruhande rwe agenda atanga igitekerezo cye ndetse avuga ukuntu abyumva rero abantu 142 bose bemeje yuko Uburusiya busohoka mu gihugu cya Ukraine abandi 25 ibindi bihugu 25 birifata byanga kugira icyo bitora hanyuma ibindi bihugu 7 nibyo byavuyemo harimo n'Uburusiya bivuga yuko bidakwiye yuko bava muri Ukraine ubwo ngira ngo bamaze kwiyumvira abenshi icyo bavuze 22 bifashe abandi 142 bose bemeza yuko umurusi asohoka mu gihugu cy'abandi nta mananiza hanyuma 7 bemeza yuko
agomba kuguma muri icyo gihugu. Ubwo rero murumva ukuntu bimeze bikimara kumenyekana yuko abantu benshi bose badashyigikiye yuko Putin aguma muri kino gihugu cya Ukraine. Ahangaha niho hahise hafatirwamo na none umwanzuro ubongeye ugasomwa, ndetse bakabwira ko bakavuga ko yuko Uburusiya budafite ikintu na kimwe, nta mpamvu bafite igaragara ishobora gutuma bakomeza gusenya igihugu cya Ukraine muri ubwo buryo. Uyu bakimara kuvuga ayo magambo, ntabwo habayeho gutinda cyane. Uwari uhagarariye Ukraine ahangaha, ndetse bari nk'abantu nk'abatatu bose bavuyeyo bavuze induru, ndetse sare yose yaririmo aba members ba UN bose bahise hafi ya bose basakuza bavuga bati Putin nasohoke mu gihugu cy'abandi. Wagira ngo ryari nk'ishuri cyangwa ari nka party, ku buryo UN kimara kwemeza yuko itegetse Uburusiya gusohoka mu gihugu cya Ukraine, hafi ya bose bahise bavuze induru. Ntabwo ambasaderi w'Uburusiya muri UN ntabwo yigeze agira n'ikintu yongera kuvuga, yacecetse kubera ko bari bamaze kuvuga yuko igihugu cyabo kigomba kuva mu gihugu cya Ukraine ku neza bitaraba bibi. Ayo ni amagambo yavuzwe n'abayobozi ba UN, ndetse babwira Uburusiya gukora ibyo bababwiye mu gihe kitari gito bagasohoka mu gihugu cya Ukraine. Nibwo bongeye barashimangira bari kuvuga bati igihugu cya Ukraine gifite ibyangombwa byose bicyemerera kuba nk'igihugu, ndetse nta nitaka na rimwe rivuyeho, ndetse ikindi cya kabiri nta n'umuntu n'umwe ukomeje, nta n'igihugu na kimwe gikomeje guhungabanya umutekano wa Ukraine. Ahangaha rero niho hafatiwe imyanzuro kugeza ubu ngubu. Nubwo ibi byose byabaye, habuje kuvayo Perezida Zelensky, ngira ngo sinzi ukuntu yahise abimenya. None ako kanya yahise agerageza arihuta cyane, yandika ku rukuta rwe rwa Twitter ashimira cyane UN, aravuga ati rwose ndabashimira cyane, kabone niyo Putin atareka kuva mu gihugu cyacu, ariko mutugaragarije urukundo, kandi n'ibihugu birenga ijana byose kuba byemeza yuko Putin agomba gusohoka mu gihugu cyacu, byose binyereka ko byanze bikunze mudushyigikiye, ndetse munareba yuko igihugu cyacu kiri kurasirwa ubusa, nta kintu na kimwe turi kuzira. Ati ndabashimiye cyane. Ati jyewe ibivuye muri iyi nama ya UN nta komenti yindi nashira uretse kubashimira gusa. Nimufashe uyu mugabo nsohokere mu gihugu. Ntabwo jyewe numva impamvu ki akomeza arwana natwe, nta kintu afite ari kurwanira. Ibyo avuga byose kubera ubwoba no gutinya, yikangakanga yuko Ukraine ishobora kuzamutera cyangwa ikaba imbarutso yuko ishobora kuzazana abaza kumutera. Ibyo ni ubwoba, nta kindi kintu, nta n'ishingiro bifite. Ndetse yakomeje abivuga Zelensky, aravuga ati ubwoba afite nibwo butuma aza kudusenyera igihugu. Ati kuko twebwe ntabwo turi indiri y'abantu baza gutera igihugu cy'Uburusiya. Ati nta n'abacengezi barwanya igihugu cy'Uburusiya dufite mu gihugu cyacu. Rero icyo yakabaye abanza no kumenya ya kuva icyo yakabaye amenya kuva nta bacengezi dufite mu gihugu cyacu bagambirira gutera igihugu cy'Uburusiya, ntiyagombaga no kuza mu gihugu cyacu kuza kudutera kudusenyera igihugu. Nk'ubu ngubu ni iki yashingiyeho kugira ngo aze kudusenyera igihugu? Iyi nama yari rukokoma. Reka dutegereze turebe niba Vladimir Putin nawe icyo aza gusubizaho nyuma yo kumutegeka yuko agomba kuva muri Ukraine. Ariko kandi abareba kure bavugaga yuko bitari bushoboke yuko Putin ashobora kuva mu gihugu ngo kubera ko UN yavuze. Ntabwo biza gushoboka. Ibi ngibi byo byanze bikunze na buri muntu wese yavuze yuko nubwo UN yabivuze baraza gutegereza barebe UN ikiza gukora. Ariko Vladimir Putin kuba ashobora gusohoka muri iki gihugu ni sakirirego. Buri umwe wese arabibona kandi arabizi neza yuko Vladimir Putin atashobora gusohoka muri iki gihugu gutya byabira mupango. Ariko UN yo yacishije itangazo ryayo
ndetse ivuga ibiri kusaba Putine ko agomba gusohoka muri kino gihugu cya Ukraine we n'abasirikare be bose n'ibirwanisho byose yahazanye akareka igihugu cya Ukraine kigasubira mu mahoro yacyo. Ngira ngo murabyumva, niba ari byo nabyo mwari mutegereje, narababwiye nti nta gakuru kajya kancika, yose amakuru mba ndi nayo kugira ngo nyatambaze mu bataramu bacu. Mwese rero ngira ngo murabyumvise, reka tubitege amaso turebe niba koko Vladimir Putin ashobora gusohoka muri kino gihugu nk'uko yatangiye abivuga ati "Je sinzigera nsohoka muri kino gihugu, ibyo nshaka ntaraba kubigeraho." Reka dusubire mu kanya, Uwiteka akomeza guhezagire muvandimwe.